buri munsi twese tuba dufite ibikorwa runaka dukora cyangwa dukorerwa ku masaha runaka, ku buryo icyitwa igihe buri wese muri twe afite icyo akiziho. Ubumenyi dufite ku gihe uko bungana kose busa n'ubugena buri kimwe kitubaho mu buzima bwa buri munsi, ariko bukatugenera imirongo ntarengwa ishingiye ku gihe. Twese turabizi ko bisi ihaguruka saa 4, iyo igusize ubwo ntabwo uba ukigiye. Byagenda bite iyo mirongo ntarengwa tuyongereye? Byagenda bite tubashije kugenzura igihe no kugikoresha ibyo dushaka? Isi yahindukaho iki dushoboye kwirukansa igihe? Twabona iki noneho tubashije kugihagarika kikagenda ku muvuduko muto twifuza? Kuko bisa naho ibyo dukora byose bishingiye ku gihe. Biramutse bigenze uko, twabona impinduka ikomeye mu mibereho no mu mikorere yacu ya buri kanya. Guhumbya inshuro imwe bidutwara amasegonda 0.33. Bitewe nuko ibyo dukora byose uyu munsi tubibara mu gihe, tubashije gutegeka igihe tukaba twagihagarika cyangwa se tukakihutisha, dushobora kujya dukoresha nk'umunota mu guhumbya. Uyu munsi kureba uko byagenda tubashije gukoresha igihe uko dushaka ntabwo ari ikintu twakora mu buryo bworoshye, ahubwo hifashishijwe ibyuma bikomeye cyane mu gufata amashusho bifite ubushobozi bwo kwihutisha no kugenza buhora amashusho. Uyu munsi abantu bareba uburyo buri kintu cyo mu isi kibaho cyangwa se gikorwa intambwe ku yindi. Ni ibintu tutajya tubona kuko igihe gifite uburyo cyagenewe kigendamo n'imibereho yacu ikagira uko igenda, ariko iyo mibereho yacu tukayishingira ku gihe. Ariyo mpamvu tuzi ko gukoma amashyi bitwara iby'ijana runaka by'isegonda. Tuzi ko guhumbya rimwe bidutwara amasegonda 0.3, ariko bimeze uku kubera ko turi ku isi. Tubaye turi nko ku kwezi ntabwo guhumbya byadutwara amasegonda 0.3. Byadutwara aya masegonda uyakubye n'amasegonda 86,400 agize umunsi wose hano ku isi. Noneho ibyo ubonye ukabikuba 28, kuko umunsi umwe hano ku isi uba ari iminsi 28 ku kwezi. Bivuze ko umuntu uri ku kwezi guhumbya byajya bimutwara amasegonda 725. Iyi ni iminota 12. Ubaye uri ku kwezi wajya uhumbya rimwe mu minota 12. Hano ku isi duhumbya inshuro 30,000 ku munsi. Imigendere y'igihe aho ihurira n'umubiri wacu ni uko igihe gifite aho gihuriye n'ingufu rukuruzi z'imibumbe. Rukuruzi y'isi ifite ingufu nyinshi kurusha rukuruzi y'ukwezi. Ibirupima hano ku isi nuramuka ugiye ku kwezi bizagabanuka ku buryo uzajya ugenda usa n'ureremba mu kirere. Uko ikintu kigira uburemere bwinshi niko isi gikurura cyane. Bitewe nuko ukwezi ari guto ugereranije n'isi, niyo mpamvu rukuruzi yako ari ntoya ugereranije n'iy'isi. Rukuruzi y'isi ifite ingufu zikubye inshuro 6 iy'ukwezi. Niba ushaka kumenya ibiro wapima ubaye uri ku kwezi, urafata ibyo ufite uyu munsi ku isi ubigabanye 6. Niba hano ku isi ushobora gusimbuka ukagera muri metero 1, nugera ku kwezi uzasimbuka ugere muri metero 6. Uku kugenda buhoro ku kwezi kunasobanura impamvu abari ku kwezi bashobora kubona izuba mu gihe kingana n'iminsi 14 ya hano ku isi, noneho ijoro naryo rikamara igihe kingana n'iminsi 14 ya hano ku isi. Ni ukuvuga umunsi umwe wa hano ku isi ungana n'iminsi 28 ubaye uri ku kwezi. Ngaho rukuruzi y'isi cyangwa se ibyo bita force gravitationnelle zihurira n'igihe. Ibi byose twabivugaga mu rwego rwo kwitegura kuganira ku buryo ibintu byose tubona ku isi uyu munsi tubibona uko tubibona bitewe n'igihe. Imikorere y'igihe cyangwa se imiterere yacyo iramutse ihindutse yahindura byose tubona mu isi. Nitwa Ismael Mwanafunzi. Hari urubuga rwa internet rushyirwaho ubushakashatsi bwinshi mu birebana n'isanzure wa3.etoile-des-enfants.ch. Uru rubuga urusuye wabonaho ingingo tugiye kuganiraho mu buryo burambuye. Muri iki kiganiro ndi kumwe na Airtel. Airtel, kuko u Rwanda rukwiye ibyiza. Kuva mu myaka ibihumbi ishize abantu bagerageza koroshya uburyo bwo gupima no kubara igihe. Mu ntangiriro abantu bakoreshaga izuba n'ukwezi mu kubara igihe. Abakurambere bacu ba kera cyane bakoreshaga urugendo babona igicucu cy'izuba gikora. Amasaha ya mbere bayubaka bashushanyaga uruziga cyangwa se ikinyampande kimeze nk'urukiramende, kikaba ari cyo saha, kuko kwimuka kw'igicucu byakoraga akazi nk'ak'inshinge z'isaha. Bakareba aho igicucu kigeze bakamenya ko ari saa 6. Bwari uburyo bwiza bwo kubara amasaha, ariko nk'uko nawe ubyumva
bwari uburyo bukoreshwa ku manywa gusa kuko mu ijoro nta zuba rihaba ngo bakomeze gushingira ku bicucu by'izuba. Ubu nibwo buryo bwafunguye inzira y'ubuvumbuzi bukomeye uyu munsi busa n'ubuyoboye isi. Amasaha mutunze mu mazu ndetse n'ayo mwambara ku maboko yose arasa n'akoresha ubu buryo. Uyu munsi igipimo cy'igihe niryo shingiro ry'ibikorwa hafi ya byose dukora mu isi. Uyu munsi bisa naho igihe ari ingingo y'imibereho igoye kuyumva, ndetse biranashoboka ko igihe kitameze nk'uko tukibona. Mu kinyejana cya 20 Albert Einstein yavumbuye teori yise la relativité générale du temps. Abafana b'umupira w'amaguru aho bari hose mu isi bashobora gukomera amashyi Albert Einstein, kuko ibi yavumbuye bibaho kenshi bitewe n'uko umuvuduko w'igihe kuri bo uhinduka bitewe n'uko umupira urimo kugenda. Bisa naho habaho itegeko ry'igitego, la loi du but marqué. Iyo ikipe yanyu itsinze igitego utangira kubona iminota itava hiri kuko uba ushaka ko umupira urangira bimeze gutyo. Ikipe yatsinzwe igitego y'ibibona iminota igenda ku muvuduko w'urumuri kuko baba bakeneye igihe cyo kwishyura igitego. Kimwe cya kabiri cya stade iminota ibivuduka ku kindi kimwe cya kabiri gisigaye ibigenda nk'akanyamasyo, kandi umuvuduko w'igihe wiyongera uko umunota ushize batarishyura. Kera kabaye igihe kiza kugenda buhoro ku mpande zombi iyo ikipe yari yatsinzwe yishyuye. Buri ruhande noneho ruba rubona igihe cyihuta kuko buri rwose ruba rufite ibyo gukora. Biba bisa naho umupira utangiye. Nubwo dutekereza ko igihe gikora mu buryo butangaje, ariko ubwonko bwacu bufite igikoresho gipima igihe mu masegonda cyangwa se hafi mu minota, ariko ni kimwe mu bice bivugwaho gake mu bwonko bwacu. Bakubwiye ngo mara umunota utavuga, nta saha ihari yo kureberaho, waceceka ukaza kongera kuvuga umunota uburaho nk'amasegonda 5 cyangwa se arenzeho. Iyo ufashe agati ukajya ugakubita ku kindi kintu mu buryo bw'ikurikiranya, bisa naho twese tubikora kimwe. Bakubwiye ngo fata umurishyo w'ingoma ujye ukubita kuri iyi ngoma, njyewe nawe twajya dukubita uwo murishyo hafi kuri buri kimwe cya kabiri cy'isegonda. Birasa naho ubwonko bwacu bufite igipimo gipima igihe. Nyamara ubwonko bwacu mu buryo bworoshye burasa n'ubudafite isoko igaragara y'injyana y'isegonda cyangwa se indi ngano y'igihe. Mu bwonko bwacu imikoranire y'utunyangingo ntabwo ikurikiza injyana runaka, ahubwo bisa n'ibibaho mu kavuyo, ariko ukibaza uburyo batubwiye gukubita akaguru hasi twese twabikora mu njyana isa n'ipimye. Nubwo mu bwonko imikoranire y'utunyangingo ibikora mu buryo busa naho buvangavanze, igice cyitwa striatum kijya muri ka kavuyo k'injyana kaba kari mu bwonko kigatoranyamo injyana imwe yisubiramo, ikaba ariyo gishyira nko mu kaguru ukajya ugakubita hasi mu buryo bw'inkurikirane kandi buri ku murongo. Niyo mpamvu indirimbo wumvise bwa mbere uyiceza neza cyane, umucuranzi akajya akora ku murya w'inanga nawe wagejeje akaguru hasi kandi mutabivuganye. Striatum ni ikora ako kazi ko gukura injyana mu mutwe wawe ikayihuza n'injyana irimo gucurangwa hanze aho, kandi bikajyana neza cyane. Umucuranzi akajya ahindura injyana nawe ugahindurana nawe uburyo bwo guceza neza cyane nta kubusanya. Injyana igenwa n'ubwonko bwacu mu guceza ni nayo igaragaza uburyo ubwonko bwacu bubara igihe. Hagati y'umudiho umwe n'undi hazamo igihe kingana iki? Ibyumviro byacu cyane cyane amaso iyo arimo kureba ibintu ntabwo abikora mu buryo bukomeza, ahubwo abireba mu bice kugira ngo amakuru ataba menshi cyane mu mutwe ukayatakaza. Yaba amaso cyangwa amatwi afata amakuru amwe agahagarara akongera agafata andi gutyo gutyo. Uku gufata amakuru ibice bice nabyo bishingiye ku bushobozi bwacu bwo kubara igihe. Ubushobozi bwo kwakira amakuru mu mutwe busa naho buhindukana n'imyaka, ingingo isobanura ko abakiri bato baba bazi kubara igihe kurusha abantu bakuze. Ujyanye n'umusaza guceza ashobora kujya anyuranya n'umuziki urimo gucurangwa. Umwana abona ibintu byinshi mu gihe gito. Ibi bishobora kuba bisobanuye impamvu igihe cyose umwana akibona nk'igihe kirekire kurusha umuntu ukuze. Umwana muto kumubwira ngo ejo aba yumva hatazagera kuko ari kera cyane. Uko abantu babona igihe cyangwa imigendekere yacyo bihinduka mu gihe gifite iherezo rigufi cyane ugereranije na zimwe mu nyamaswa. Zimwe mu nyamaswa zarenze kuri imbibi z'umuntu mu gukoresha no kubara igihe. Ijisho ryawe kugira ngo ribone igikorwa gikomeza, action continue, nuko rigomba kureba byibuze ibikorwa 60 mu isegonda kugira ngo ribone igikorwa kiba mu buryo bukomeza.
ni ukuvuga ko kugira ngo ubone ko umuntu arimo kugenda atera intambwe ku yindi ugomba kureba ibikorwa 60 mu isegonda rimwe. Hano ibikorwa bivugwa ni ukureba umuntu arimo kugenda ugatangira kumubona arimo anyeganyeza akaguru akakazamura akakigiza imbere kugeza ako kaguru gateye intambwe. Ibi byose iyo ushoboye kubyitegereza mu isegonda rimwe nibwo ubona ko umuntu arimo kugenda. Isazi yireba amashusho 300 mu isegonda rimwe. Isazi iyo kureba ugenda ibibona uzamura akaguru womboka gahoro gahoro mu gihe wowe uba watanya wiruka cyane. Amaso y'isazi arebana umuvuduko uruta uwacu kure cyane. Buri gikorwa cyose tubona isazi kibona mu buryo bugenda gahoro cyane ku buryo iyo ibonye amazi atemba ibona asa narenduka. Iyi niyo mpamvu bitakorohera gukubita isazi ngo uyihamye, kuko urushyi rwawe ibirureba rwomboka ikagukwepa hakiri kare bitayigoye. Iyi kandi niyo mpamvu isazi ifite ubushobozi bwo kwiruka ku muvuduko ukomeye kandi ahantu hato cyane ntigonge. Isazi ikata amakoni mu kirere mu buryo bwihuse cyane bitayigoye. Isazi yirukanka mu icupa ripfundikiye ntigonge bitewe nuko ifite amaso arebana umuvuduko ukomeye, buri kimwe kibona kare. Mu birebana n'umuvuduko, haba mu kureba no mu kwiruka, tuvugishije ukuri isazi zaradusize cyane, ariko bitewe n'ikoranabuhanga twebwe dufite ubushobozi bwo gukwedura uburyo bwacu bwo kubona igihe tukarenza ubushobozi bwacu kamere, tukabasha kubona ibintu bikorwa mu gahe kagufi cyane, tukabona uko byagenze intambwe ku yindi. Hari udukoko tuba mu mazi twitwa ingaru. Ingaru zirya ibindi bisimba biba mu bikono bikomeye nk'ibinyamunjongorerwa. Ingaru ikoresha amaguru yayo mu kumena cya gikono cy'ikinyamunjongorerwa. Kiriya gikono wowe kugira ngo ukimene wagihondaho ibuye rinini cyane. Ingaru yikimenesha amaguru kandi ingaru ijya kumera nk'igihore. Birumvikana ntabwo iturusha ingufu ntinaturusha ibiro. Impamvu ikimena ni uko ikoresha umuvuduko munini cyane mu guhonda akaguru kuri kiriya gikono. Umuvuduko ikoresha mu guhonda kiriya gikono ntabwo wowe wawubonesha amaso masa. Ikoranabuhanga ryo kugabanya umuvuduko w'amashusho cyangwa se ralenti niryo ryonyine rishobora kukwereka uburyo ingaru imena ikinyamunjongorerwa. Ukoresheje amaso yawe yonyine kugira ngo ubone uwo mugeri w'ingaru byasaba gukoresha amasegonda 20 mu guhumbya, kuko ya masegonda 0.3 dukoresha duhumbya birangira ingaru yakubiseho umugeri byarangiye kare. Ni ukuvuga ngo guhumbya biratinda ugereranije n'uwo muvuduko. Bibaye ari ukwiruka, uwo muvuduko waba ari uwo kwiruka metero 23 mu isegonda. Ntabwo ari inyamaswa nyinshi zikora ibintu mu buryo bwihuse nk'ingaru. Uyu ni umuvuduko ukubye inshuro 8,000 umuvuduko w'isi wo kwizengurukaho. Ni ukuvuga ko ukuguru kw'ingaru gukubise cya gikono cy'ikinyamunjongorerwa kuba gufite ubushobozi bugereranywa n'ubw'isasu rya revolver. Izi ngufu zigereranywa n'isasu kuko umuvuduko ungana gutya utera isekurana rihambaye, bigatuma igikono cy'ikinyamunjongorerwa gishwanyuka vuba cyane bitewe n'ingufu nyinshi zitanzwe mu gahe gato cyane. Iyo hatakoreshejwe ibyuma bifata amashusho bifite ubushobozi bwo kugenza ibintu buhoro cyangwa se kugabanya umuvuduko, mu nyamaswa tuhabona ibintu byinshi bisa naho tubibonye ubwa mbere. Awanase ni ubwoko bw'amafi buba mu nzuzi zo muri Amerika y'Amajyepfo. Akaba amafi afite uburyo bwo guhiga butandukanye n'ubwandi mafi. Aya mafi yogera hagana munsi y'amazi ariko akaba areba hejuru imusozi, aho ariho hose hari agasimba kari imusozi ku nkombe y'amazi. Iyo mwene iyi fi ibonye agasimba ikunze kari nko ku ishami ry'igiti hejuru y'ayo mazi, iyo fi irasimbuka ikazamuka muri metero 2 hejuru y'amazi igafata ka gasimba mu kanya nk'ako guhumbya, kandi ikabikora mu buryo itagahusha. Gusa ubu ntabwo ari uburyo bukomeye ubugereranije n'ubukoreshwa n'indi fi yitwa poisson archer. Iyi nayo ihiga hanze y'amazi ibamo, ariko yo iyo ibonye agakoko ishaka kari ku nkengero y'amazi itungereza amazi akazamuka akarenga ku buso bw'amazi irimo, akarenga metero 2 agakubita ka gakoko kakagwa mu mazi, ubundi fi ikagafata. Iyi fi iba ifite igipimo kidashobora guhusha ku buryo icira amazi akagenda agakubita agakoko nta guhusha na gato. Aya mazi aba ari ku muvuduko munini ku buryo abahanga bagombye gukoresha ibyuma biyerekana biyagabanirije umuvuduko inshuro 100 kugira ngo bamenye uko byagenze. Ifi
ibanza gushaka ahantu heza ho koherereza amazi, ariko aho hantu hagomba kuba ari aho urumuri rw'imusozi rumurika ku mazi neza. Iminwa ya poisson archer ihora inyeganyega, ifunguka yongera yifunga. Iyo igiye gucira, yerekeza umubiri wayo ku gakoko ishaka gucira. Ikoresha ururimi n'urusenge rw'akanwa kayo mu kuyobora inyeri y'amazi iciriye. Kugenda kw'amazi iciriye ku murongo bikorwa no kwiyegeranya no gushyira ingufu mu nyama zo ku munwa wayo. Mu nyamaswa, undi murashi w'umuvuduko ntagereranywa kandi uzi guhamya cyane ni uruvu. Uruvu ruhiga udusimba tuzi kwiruka cyane nk'ibihore, ariko ururimi rw'uruvu rwihuta kurusha mwene utwo dusimba. Ururimi rw'uruvu rugizwe n'imikaya ikweduka. Iyo uruvu rusohoye ururimi, rusohokana umuvuduko w'umwambi barashishije umuheto. Gusa habaho indimi zikaze kurusha urw'uruvu, nk'ururimi rw'igikeri. Ururimi rw'igikeri usibye kuba rukweduka, runafashe ku gice cyo hasi cy'akanwa ku buryo rwiruka ku muvuduko w'urumuri bitagoranye. Mu minsi yashize hari abashakashatsi bavuze ko igikeri gifite ururimi rwihuta kurusha ibindi byose byo mu isi kiri muri Colorado. Ariko nanone vuba aha aka gahigo kavuyeho, kuko ubu agakoko gafite ururimi rwihuta mu isi ari akitwa salamandre. Ni agasimba kameze nk'umuserebanya ariko ko gafite amabara y'umuhondo n'umukara. Kuva gufotora byavumburwa, abahanga bifashishije uburyo bwo gufotora mu rwego rwo kwitegereza igihe. Umwe mu bakurambere b'iki gikorwa yari gafotozi Edward Muybridge. Mu 1877 gafotozi Edward Muybridge yifuje kumenya niba indogo birimo kwiruka ku muvuduko munini hari igihe igera ikava ku butaka igakura amaguru n'amaboko byose hasi igasa n'igiye mu kirere. Kugira ngo babimenye, yegeranije amaappareil foto 24 maze yose ayerekeza ku ndogo birimo kwiruka, afotorera icyarimwe amafoto menshi buri segonda. Hano yerekanye ko igihe indogo bitwaye umuntu irimo kwiruka hari igihe iva ku butaka yose uko yakabaye. Muybridge muri ubu bushakashatsi niwe muntu wakoze filimi igenda buhoro cyangwa se iri muri ralenti bwa mbere mu mateka. Nyuma yaho za kamera n'ibyuma byerekana sinema byahise bitera imbere mu buryo bwihuse, maze sinema zitangira kwerekanwa mu ruhame ahari abantu benshi. Iki gihe kamera zagiye zitera imbere ari nako zigira ubushobozi bwo gufata amashusho ku muvuduko munini. Kugeza ubwo uyu munsi kamera zanyu zitagikeneye pellicule cyangwa se twatugozi nk'utwo muri kasete twajyagaho amashusho. Uyu munsi mutunze amakamera afotora amafoto 10,000 mu isegonda, akayabika ako kanya kuri disque dure. Mu isegonda rimwe ikaba yafotoye yanabitsa ayo mafoto yose. Mwene izi kamera zinafite ubushobozi bwo kugenza buhoro amashusho inshuro 400 ugeranije n'umuvuduko amafoto aba afite ubusanzwe. Nubwo igihe Edward Muybridge yafataga amafoto menshi y'indogobe irimo kwiruka atabikoze ashaka gukora filime, ariko yabaye umwe mu bambere babashije kumva ko gushobora gukoresha igihe uko tubishaka biduha isura nshya y'imibereho yacu n'ibidukikije. Hari ibintu bibaho ku muvuduko munini cyane ku buryo niyo bifatishije kamera zifite ubushobozi buhambaye bikomeza kugaragara nk'ibyiruka, nko kurasa umwambi w'ikibiriti, kuzimya buji, gusandara kwa ya miriro bacana mu birori feu d'artifice. Iriya miriro ubona isandara mu kirere iboneka iyo hamaze kubaho isekurana ry'uduce duto duto mu butabire bita proton. Ibi biba mu gahe gato cyane, kandi igihe cyo kubaho k'utwo duce ntabwo kirenga 1/10 cya miliyari cy'isegonda. Ni ukuvuga ko agashashi kamwe ka feu d'artifice kamara 1/10 cya miliyari cy'isegonda. Twe dukomeza kubona iriya miriro kuko utwo duce tuba ari twinshi cyane dusimburana. N'isazi ubwayo yabona ko feu d'artifice zihuta, kubera ko utwo duce twitwa proton dusekurana ku muvuduko ukomeye cyane. Niyo mpamvu ikiva muri iryo sekurana nacyo kiba gikomeye. Umuriro, proton ikoresha 10 by'igihumbi by'isegonda mu gusohoka mu cyuma kizisohora. Iyo zihuye ziba zamaze kugira hafi umuvuduko w'urumuri. Urumuri nicyo kintu kibaho cyihuta mu bibaho byose mu isi no mu isanzure. Uyu munsi hano ku isi hari ibintu biducika tutabibonye kuko bibaho mu buryo bwihuse cyane. Buriya igihe dukoresha duhumbya, isazi ibikubisa amababa yayo inshuro 20. Ririya jwi ry'isazi wumva cyangwa iriya ni amababa ibirimo gukubita. Uwo muvuduko nawe urawumva.
ikindi kintu tutabona ni igihe salamandre cyangwa se ka gakoko gafite ururimi rwihuta ku isi gafasha agakoko kandi nabyo ntabwo tujya tubibona. Ikindi tutabona ni amamiliyoni y'uduce tw'ubutabire twitwa proton twihuza bigatanga feu d'artifice. Ku rundi ruhande ariko ikoranabuhanga rinadufasha kureba ibintu biducika tutabibonye bitewe n'uko bigenda buhoro cyane. Kugira ngo ushobore kwitegereza bimwe mu bintu bigenda buhoro cyane biducika kubera umuvuduko muto, bigusaba kwihutisha umuvuduko w'igihe. Ikintu cya mbere kibaho ntitukibone kuko kigenda buhoro ni ukurabya kw'ibimera no gusaza kw'indabo zabyo, cyangwa gukura kw'inzara zanyu no gukura kw'imisatsi yanyu. Bigenda buhoro ku buryo udashobora kubirebesha amaso. Nkatwe ibimera nabyo bifite uburyo bwabyo bibonamo igihe. Ibimera byumva imimerere y'iminsi mu gihe cy'umwaka bigahitamo igihe cyo kurabya. Hari n'ibimera birabya ku isaha runaka izwi, ukahanyura mu gitondo ubizi neza ko saa sita usanga icyo kimera cyarabije. Niyo bakoresheje ibyuma byihutisha amashusho, imikurire y'ibimera ikomeza kugenda buhoro kandi bikabikora byitonze. Uyu munsi bakweretse amashusho y'ubwubatsi bw'imijyi ubona ikura nk'ibihumyo nk'aho yari isanzweho. Mu rugendo rw'iminsi, amezi cyangwa imyaka, isi isa n'igendera ku mategeko ayibereye. Amenshi muri ayo mategeko agengwa n'uruhererekane rw'ijoro n'amanywa. Ukwizengurukaho ku isi gutuma bigaragara nk'aho izuba n'ukwezi biryama bikanabyuka, ariko ingendo z'imibumbe igaragiye iyindi bibyara indi migirire twe tudatekerezaho kenshi. Rukuruzi y'ukwezi n'izuba bigira ingaruka ku isi yose uko yakabaye, ariko ubuso bw'amazi nibwo bugira icyo bukora kuri izo ngaruka. Izi ngaruka nibyo bita mare. Izi ni impinduka ku ngano y'amazi y'inyanja, aho ashobora kwiyongera ukabona inyanja cyangwa se ikiyaga gisa naho cyuzuye, cyangwa se amazi akamanuka. Imiterere y'inyanja cyangwa se ikiyaga nabyo byongera cyangwa se bikagabanya umuvuduko wo kubaho kwa mare. Kugabanuka cyangwa se kwiyongera kw'amazi y'inyanja ku rwego rukomeye bitewe na rukuruzi y'ukwezi ku isi, ahantu bigaragara cyane ni ku gice cy'amajyepfo y'uburengerazuba bw'Ubwongereza. Ahangaha amazi y'inyanja ashobora kwiyongera cyangwa se kuzamukaho metero zirenga 10 nta mvura yaguye, cyangwa se akamanuka ku rwego rukomeye nta zuba rikomeye ryavuye. Ukuzenguruka ku isi cyangwa se ukwezi bisa n'ibikora urugendo rw'urusobe. Mu kwezi kumwe ukwezi kuzenguruka isi, buri joro ukakubona ahantu hatandukanye naho wakubonye ejo, kugaragara bitandukanye nuko kwagaragaraga ejo bitewe n'igice izuba ririmo kukumurikaho. Mu byumweru 4 ukwezi kuba kuzengurutse isi kwihetuye, ari nayo mpamvu ibi byumweru 4 tubyita ukwezi. Iki gihe nibwo tubona ukwezi kuzuye. Guhindura imyanya by'ukwezi n'izuba nabyo bisa n'ibihura cyane no kwiyongera cyangwa se kugabanuka kw'amazi y'inyanja biturutse kuri rukuruzi y'isi n'iy'ukwezi. Iyo izuba n'ukwezi biri ku murongo umwe, hari ukwezi kuzuye cyangwa se hari ukwezi gutangiye kugaragara, amazi y'inyanja n'ibiyaga arazamuka cyane. Ni igihe bita epoque de vivzo. Iyo ukwezi kugaragara 1/2 ni ukuvuga iyo ukwezi n'izuba bikoze imfuruka igororotse, kiba ari igihe bita mortezo. Iki gihe uzabona amazi asa n'ashaka gushira mu nyanja n'ibiyaga. Zimwe mu nyamaswa zo mu mazi zumva cyane mwene izi mpinduka. Udukoko tuba mu mazi tumeze nk'ibinyamujongo twitwa limule, tumaze imyaka ibarirwa mu mamiliyoni dukurikira imigendere y'ukwezi. Utu dukoko dutera amagi ku nkengero z'inyanja n'ibiyaga kugira ngo izo nkengero ziyarinde kuribwa n'ibindi bikoko biba mu mazi. Limule zitera aya magi mu gihe cya vivzo cyangwa se cya gihe inyanja zuzuye. Zibikora gutya kugira ngo zibe zizeye neza ko amagi yazo azakomeza kuba mu mutekano ahishe mu musenyi kugeza igihe amazi y'inyanja azongera kugabanukira. Abantu bo bakoze uko bashoboye bongera ibikorwa n'ubushakashatsi kugira ngo bashobore gupima mu buryo buhamye amasegonda n'iminota. Gupima igihe cya nyacyo amezi n'imyaka bimara ntabwo ari ibintu byikoze mu munsi umwe. Twigeze kubivugaho mu kindi kiganiro, ariko gushyiraho indangaminsi cyangwa za calendrier ntabwo ari ikintu cyoroshye na gato. Hari indangaminsi zishingiye ku ngendo z'ukwezi cyangwa se cycle lunaire. Iyi ni nk'indangaminsi y'Abayisilamu igizwe n'amezi 12, buri kose kugatangira ari uko ukwezi kuzuye kwabonetse. Hano amezi abarwa ku by'abantu bareba.
ukwezi kwatangiye barakukwereka ngo nguko uriya ukwezi kwatangiye. Iminsi mikuru y'amadini myinshi yashyizweho hagendewe kuri iyo ndangaminsi. Izindi ndangaminsi nk'iyiswe calendrier grégorien ikoreshwa mu Burayi kuva mu 1582 zishingiye ku rugendo isi ikora buri mwaka izenguruka izuba. Iyi ni indangaminsi ishingiye by'umwihariko ku isimburana ry'ibihe saison. Gusa ikibazo ni uko isi izenguruka izuba mu minsi 365 amasaha 6 n'iminota 9. Ibi byatumye mu 1582 bongera umunsi umwe ku mwaka ukaba umunsi ubaho buri myaka 4. Hariyo mpamvu habaho umwaka w'iminsi 366 buri myaka 4. Gusa ibi ntabwo bihagije kuko n'ubundi gusigana ntabwo bivaho. Ari nayo mpamvu uyu munsi wiyongera ku mwaka mu myaka 4 ukurwaho buri myaka 100 kuva mu 1583 ubwo hariho Papa Grégoire wa 13. Indangaminsi zigendera ku bihe cyangwa se saison zafashije abatuye isi gukora iteganyagihe mu rwego rwo gutoranya ibihingwa bizahingwa mu gihe runaka. Ibi byatumaga abategetsi bamenya neza igihe bazazanirwa imisoro kuko babaga bazi neza ko mu gihe runaka imyaka yeze. Uko imyaka igenda ishira isi igira impinduka zisa n'izitangaje ku buryo bamwe mudatinya kuvuga ko ishaje. Iyi isi irimo kuzenguruka hari igihe iva mu nzira yayo ikimukaho gato bitewe na rukuruzi y'ukwezi n'izuba. Uku kwimuka abazi iby'ubumenyi bw'isi babyita précession. Uku guta umurongo ku isi kuba buri myaka 25,800. Ibi byiyongeraho guhindura imiterere ku isi buri myaka 100,000. Izi mpinduka zose zitera ingaruka z'uko mu gihe runaka hari igice cy'isi kibona izuba rike ugereranije n'iryo cyakabonye muri icyo gihe. Birumvikana iyo izuba ribaye rike urubura ruba rwinshi ku mpera y'isi y'igice kitabonye izuba rihagije bitewe n'uko buri mpera y'isi ibaho urubura rwinshi. Uruhererekane rw'ibi bihe rwitwa cycle de Milankovitch. Rumaze imyaka ibarirwa mu bihumbi amagana rubaho. Ibihe by'urubura rwinshi byakomeje gusimburana n'ibihe by'ubushyuhe bwinshi. Iyo ibi birimo kuba, isura yaho tuba ni ukuvuga ku misozi n'ahandi hose tubona nayo irahinduka. Amashyamba aruma, kera kabaye akongera agashisha. Nubwo dufite amaso adufasha kureba, amatwi adufasha kumva, amazuru adufasha guhumurirwa, ariko nta cyumviro na kimwe kidufasha kumenya igihe, nyamara tuzi kukibara bitabaye ngombwa ko twifashisha ibikoresho runaka. Nibyo tugomba kubimenya kuko uyu munsi igihe nicyo gitegeka ubuzima bwacu. Uzajye muri gari yariyo yose uzabibona. Kera abantu bagipima igihe bakoresheje ibicucu biterwa n'izuba bagabanije umunsi mu masaha, kuko isi yizenguruka ikihetura mu masaha 24, iminsi yo tuyibara tureba kurasa no kurenga kw'izuba. Uyu munsi benshi muri twe tubona igihe mu buryo bworoshye. Kuri twese igihe kigenda ku muvuduko umwe. Isegonda ry'iwacu ringana n'iryo muri Amerika. Iyi ni ingingo yashyizweho n'umubyeyi w'ubumenyi bugezweho Isaac Newton. Kuri Isaac Newton igihe ni umutungo w'isanzure utaburanwaho na gato kuko imikorere n'imigendere y'isi ndetse n'ukwezi nibyo bigena igihe kandi gihinduka buri munsi ku muvuduko umwe kandi nta kintu twabihinduraho. Iki gitekerezo cya Newton kirasa n'icyumvikana, ariko Albert Einstein we yaje avuga ko iki gitekerezo atari cyo kuko igihe kidahora kigenda ku muvuduko umwe. Rimwe gishobora kwiruka ubundi kikagenda buhoro. Ni igitekerezo cyiswe la relativité du temps. Ibi bivuze ko umunota wanjye umara amasegonda 60 kuri wowe ushobora kubona umaze amasegonda 40 kubera ibyo urimo gukora. Iki gitekerezo nicyo cyashyigikiwe n'abantu benshi kuko gisa n'ikidashingiye ku bumenyi ahubwo gishingiye ku buzima bwa buri munsi. Usibye ko ku rundi ruhande ubuvumbuzi bwa Einstein bunarimo ubumenyi kuko we yahuje igihe n'umwanya cyangwa se espace. Uhagaze hamwe ukitegereza ku isaha yawe ukabona umuvuduko urushinge rw'amasegonda rufite, ntabwo ari wo muvuduko warubonana uyirebyeho urimo kwiruka. Uraza kubona bisa naho urushinge rw'amasegonda rurimo kugenda gahoro cyane, nyamara igihe wari uhagaze hamwe wabonaga rwiruka. Biba bisa naho umuvuduko dufite iyo tugenda muri espace cyangwa mu mwanya ari ugena uko tubona igihe. Ubu ni bwo buvumbuzi bwa Einstein. Ibi kandi ntabwo biba mu mitwe yacu gusa kuko mu 1971 hari abashakashatsi babigaragaje mu bikorwa. Bafashe amasaha 2 bayashyira ku gihe kimwe, maze imwe bayijyana mu ndege yari igiye ku kindi gice cy'isi, indi bayisigaho ku butaka.
indege yaguye mu kindi gihugu ku kindi gice cy'isi za saha zitakiri ku gihe kimwe, zasiganagaho iby'ijana bya miliyari by'isegonda, ariko byibuze byagaragaje ko Einstein yari afite ukuri. Movement cyangwa se kwinyeganyeza bigira icyo bihindura ku migendekere y'igihe. Ubu buvumbuzi bwa Einstein busa n'ubwashyize ihuriro hagati y'igihe n'umwanya, espace temps. Uyu munsi bisa naho ko dufata igihe bitewe n'uko tukivunja mu byo dukora, bitandukanye cyane n'igihe mu by'ukuri cyari cyo. Ushaka gusoma ibyerekeye iyi ngingo mu buryo burambuye, wabikura ku rubuga rwa interinete wa3.astronome.com. Ni nansoje iki kiganiro.